reka mbwire abakire mbabwire ngo muri abagome 100%. Dore aho abakire mubera abagome, dore ubugome bw'abakire, kandi nawe nimba uri mu bakire, nimba uzi ko ufite imitungo, nimba uzi ko ufite umukozi mu rugo, ukagenda wirata mu bandi bagabo, mu bandi, ariko tekereza umuntu w'umugabo, umuntu ufite imodoka, umuntu ufite ibipangu, akagenda yirata mu bandi bagabo ngo njyewe umukozi wanjye tumaranye imyaka 25, kandi ngo ni umwana w'umukobwa wamufasha afite imyaka 10, mumaranye imyaka 25, ngo njyewe ngo nimukiye Kabarondo nari ndi kumwe nawe, ngo mvuye Kabarondo nimukira Musanze nari ndi kumwe nawe, ngo mvuye Musanze njya Rubavu, ngo kandi umwana w'umukobwa ngo ntabwo ajya nyiba igiceri, gafata abana neza. Ukibaza iterambere uyu mugabo, uyu mukire ari kurata mu bandi, iterambere yafashije uyu mwana w'umukobwa ni irihe? Mwabakire mwe aho mube, sinzi niba navuga ngo ni ubushishi, sinzi niba navuga ngo mufite mu mutwe hatabara, ariko iyo ugenda ukidoga ukavuga ngo umaranye umwana w'umukobwa imyaka 20 agukorera mu rugo, nta kintu wamugeshejeho, utaranamushinge, utanamuhaye nibura amafaranga ngo agure imashini, utaramwigishije imyuga, warangiza ngo mumaranye imyaka 20. Njyewe navuga ko mufite mu mutwe hatabara, kubera ko mu mutwe mufite habaye habara, aba bana b'abakozi, aba bashumba baragirira inka, mwakagombye nibura kumarana imyaka 2, ukabwita ifata akakamasa nawe ugenda ureba uko wigenza, ariko agira cyo yafata na litiro yayinywa ugasangura yamukase, ajya kwikorera ikivovo aba ari kumwe nawe. Iyo agiye kwiba ubwatsi bakamufata bakamuhondagura inkoni, we wiryamiye, we wibereye iyo ngiyo, bakamujyana Nyabushongo, bakamujyana mu Kinigi, kubera yari ari kwibira inka zawe, kubera yari ari kwiba kugira ngo abana bawe babone amata. Warangiza ukagurira abana bawe imyenda, we ntumugurira imyenda, ugatekera abana ifiriti, we ntumutekera ifiriti, ukamuha akawunga. Mwabakire ubwo bukire bwanyu bubamariye iki? Ubwo bukire bwanyu bubamariye iki? Ese babwiye ko hari uwo bazashingura akamushingurana ayo mafaranga? Ibi bintu umuntu aba ababwira nuko mubifata nkaho ari imikino, ariko ibi bintu ntabwo ari imikino, ibi bintu ntabwo ari ugukina, ibi bintu ntabwo twavuga ngo kubera icyo abantu bagenda bafata ibintu byakagombye kuba byakemurwa nabo bagashaka kubindurira ku bandi. Ugasanga abayobozi bari mu nama z'umutekano bakavuga ngo dufite abana b'abakobwa bavuye mu ishuri, ngo dufite abana b'abahungu bavuye mu ishuri, kandi aribo babakoresha mu ngo zabo. Ubugeze kwa gitifu ntiwasangayo umwana uri mu gihe cyo kwiga yagize umukozi. Ubugeze mu Bikuyu hariya, ukagera mu Bikuyu by'i Musanze, ukagera mu Bikuyu by'i Rubavu, ntiwasangamo abashumba bakiri batoya bakagombye kuba bari mu ishuri, ariko abakiri ugasanga ibi bintu bivuze mbabaye.